rwose ndababwira inzozi 10 zerekana ko nubwo uri muca mu bikomeye ariko ugiye kubona hari amakuru mashya agiye kuza, hari ikigiye guhinduka. Urakoze cyane. Yego, ndakwakiriye cyane. Turimo tuganira nukurota ugura inkweto nshyashya, ntukarota urimo ugura inkweto nshyashya nubwo wabyuka ntuzibone ariko wazirose inzozi. Yego. Inzozi ya kabiri nukurota ikimenyetso gikomeye ku byiza, kurotura n'abasitari bakomeye, perezida wa repubulika, abayobozi b'amatorero bafite imbaraga, n'abandi bantu bari famous b'abantu bazwi, ibyamamare kana murakorana mu cyo basitari. Menya ngo nawe iyo diamond urayitsindagiye, ugiye kumenyekana tu. Diamond irahiye. Oya bazi n'akazu kayo, ariko hari ukuntu ishigasigarana akazu. Hano irahiye. Ubwo n'akazu kayo karakongotse neza ka burundu, ugasanga umuntu kayazamutse ryari byagenze gute ko tumireho gutya, turasi mwenekana ko akana abantu bagasigana ngo uri mwenekana ko akanaka, ariko batazi ukuntu Imana yakugiriye neza. Nubwo uri muri situation igoranye ukarota icyo kintu, nushaka Kenya uvuga uti Yesu araje. Urumva batere ko narutsinwe n'umwana we bimeze bite perezida, ngo tuganira ngo mugaburira ngira gute. Ikingenzi mwakorana inama, mwakwicarana, mwagendana, mwavugana, yagusura, wamureba, yakunyura imbere. Menya ngo hari bishyashya byaje mu buzima bwawe, na makuru mashyashya akomeye kandi aryoshye yo guteza imbere. Ubumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Mbabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana, yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta, ubuzima buhinduke, nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini, nta nubwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'abera ministries, amavuta akangira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka ni ijambo dukura mu gitabo cy'abami ba 2 ibice 4 umurongo wa 2, aho umubyeyi w'umupfakazi yari afite ideni bagiye kumutwarira abana. Aragenda asanga uwitwa umuhanuzi Elisa, aramubwira ati bagiye kumutwarira abana, mbigenze gute? Elisa aramubaza ngo ufite iki mu rugo rwawe? Ndaramubwira ngo ntacyo mfite, ngo keretse agaherezo gato k'amavuta. Aramubwira ngo nothing, I have nothing in my house unless the jug of oil. Aramubwira ngo genda utiri ibindi ukoresha ngo twatuye dusuzuguritse, ya mavuta make asuzuguritse niyo yatumye akandagira ideni arayishyura, byose bigenda neza. Icyo ufite, icyo ushoboye, icyo ubasha gukora, bwa buryo bwawe na yanze na bwa bwenge bwawe, icyo usuzuguye n'ikimana igiye guhera kubakira amateka. Naho rero hafi gusobanura amavuta akandagira amateka, ubwiza bwawe, ukusa, ukureshya, icyo ushoboye, icyo ukora, uko ubigenza, aho uvuka, aho ukomoka, ibyo wita bisuzuguye iby'Imana igiye kuzakoresha kugira ngo ubashe kugera ku ntego yawe. Amen. Ni ku bumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Nanjye nkaba Jerry na mushumba arahabaye cyane. Gahunda y'amasengesho arakomeje mushumba? Arakomeje ni kwa gahunda gusa, ariko nongere mbasabe rwose bavandimwe. Yego. Hari n'abandi abandi ngo barambuze kandi ndaboneka, ntabwo wahamagara sa nijoro ngo mbone. Nago byakunda. Kandi kiriho burya, ariko twababwiye uburyo babigenza. Andika message kugira ngo barabifashe rero. Barabifashe. Kandi koko barabikora. Umuntu urabona hari ukuntu mbigenza, nakoreka nibanga ryanjye. Icyo nzi cyo uwanditsira gahunda ndamubona buriya. Ushobora gusanga kuri WhatsApp ufite nka message 1000. Ntago byakunda. Ariko kuri telefone isanga ufite message nk'icumi. Izo 10 nizozi. So Imana iguhe umugisha cyane. Murakoze cyane mushumba. Nkuko bisanzwe rero iki cyumweru twavuze ko ibi byumweru bibiri, ubwo tugeze ku munsi wa 3 dutangiye inzozi. Tuzagira ibyumweru bibiri, hazavugwamo inzozi 140. Ubwo ni 10 ku munsi mu byumweru bibiri.
icyumweru kimwe ni 70, ikindi ni 70 buri munsi. Twitegura kwinjira muri masengesho. Yego. Tubashimire cyane mwebwe mwese muri kudukurikira musangiza ibiganiro bagenzi banyu, ariko cyane cyane ibi biganiro mujye mubyumva kuko hari byinshi muzongukiramo, mugahindura uburyo bw'imitekerereze ndetse n'imisengere, kandi ibintu bikagenda neza. Uyu munsi mushumba hari inzozi nshaka ko turi burebereho. Hari ukuntu umuntu nyuma y'ibibazo byose twabonye biba byabaye mu nzozi, ejo twabonye inzozi zishobora kukwereka ko uzaca mu bikomeye, ariko uramutse usenze bigahinduka bikamera neza, ukabicamo ariko ukabicamo neza kubera amasengesho. Ariko uyu munsi hari ukuntu umuntu aba yarahuye n'ibibazo byinshi, yararwaye, yararwaje, yaradepoje, byaranze, yarashatse agaperimi byaranze, aho apfunze imitwe hose bikanga, ariko nubwo uri muri ibyo bibazo byose ukirirwa usuhuza imitima ukwibaza ko nta kintu cyiza kizakubaho. Ese hari inzozi ushobora kurota zikwereka ko nubwo uri muri ibyo byose, nubwo urwaje abana, nubwo urwaje umugabo, nubwo nta kazi ufite, nubwo umaze imyaka myinshi mu bushomeri, ariko hari inkuru nziza, hari icyerekezo, hari agacu ko gutabarwa, hari ukuntu Imana nawe igiye gushyira amashimwe mu ruhande rwawe. Izo nzozi hari ukuntu ushobora kuryama gutya ukarota zimwe muri zo. Rwose ndababwira inzozi 10 zerekana ko nubwo uri muca mu bikomeye, ariko ugiye kubona hari amakuru mashya agiye kuza, hari ikigiye guhinduka. Urakoze cyane. Yego, ndakwakiriye cyane. Mbere turimo tuganira ni ukurota ugura inkweto nshyashya, buying new shoes, inkweto nshyashya. Uramenya ngo hari amakuru mashya ngiye kwakira. Ubwo aho turacyari mu nzozi n'ubundi ziki zo ko ugiye kwakira, hari inkuru nshyashya ugiye kwakira iri mu nzira. Hari ibintu byinshi ugiye kubwirwa bikuvana muri situation wari urimo, cyangwa se ndi wari mu bihe byiza, Imana yongeyeho n'ibindi byiza, nabyo birashoboka. Rega iduha umugisha, kongera kumugisha, none ukarota uri mu gura inkweto nshyashya, nubwo wabyuka ntuzibone, ariko wazirose inzozi. Yego. Inzozi ya kabiri ni ukurota ikimenyetso gikomeye ku byiza, kurotura n'abasitari bakomeye, perezida wa repubulika, abayobozi b'amatorero bafite imbaraga, n'abandi bantu bari famous, b'abantu bazwi, ibyamamare ko murakorana mu cyo abasitari. Menya ngo nawe iyo dayimoni urayitsindagiye, ugiye kumenyekana tu. Dayimoni irahiye, oya bazi n'akazu kayo, ariko hari ukuntu ishigasigarana akazu. Hano irahiye, ubwo n'akazu kayo karakongotse neza ka burundu, ugasanga kanaka yazamutse, ryari byagenze gute ko tumiriho gutya, turasi mwene kanaka wakanaka, abantu bagasigana ngo uri mwene kanaka kwa kanaka, ariko batazi ukuntu Imana yakugiriye neza. Nubwo uri muri situation igoranye ukarota icyo kintu, nushaka Kenya uvuga uti Yesu araje. Ariko imbatire ko narutsinwe n'umwana we, bimeze bite ya perezida, ngo tuganira, ngo mugaburira ngira gute. Icy'ingenzi mwakorana inama, mwakwicarana, mwagendana, mwavugana, yagusura, wamureba, yakunyura imbere, menya ngo hari ibishyashya byaje mu buzima bwawe, ni amakuru mashyashya akomeye kandi aryoshye yo guteza imbere. Yego. 3, kurota wakira impano itarimo ingufuri, itarimo umunyu, itari nk'amatera. Ngaki kurota wakira impano hatarimo umunyu, hatarimo umunyu, hatarimo ingufuri, hatari nk'amatera, matera yo kuryamirwa. Kire kuyihawe n'umugabo wawe cyangwa no muri famille. Matera ntabwo ari impano nziza, ntabwo ari impano zira kwikereza kwiye guha umuntu yaguka aca kuguha umwenda umuntu yambaye, ariko mu nzozi ntabwo kuri ingufuri ari mbi. Nagenda yigura ari nshyashya, ati ndashaka gufunga ibya jeri, arimo amaze kugira kutwira ata amafaranga yaragwiriye nta kituvugisha. Ariko wambwiye ko hari n'uwayiguhaye di, n'uwayiguhaye. Urambwe tubanza uyifungure, yafungura uti mfunguye ibyago bye, mfunguye umugisha wawe. Hari ati ngaho reba, fungura ko reba rigashyashya, ugacomeka mu kwa funguye, niko ngongero yifunga, ngo yifunze nta makuru ufite. Abantu raga nabarozi, erega uburozi nakanwa rata. Urakoze cyane. Agatongerayo katsino kurose uhabwa ibindi bintu bikomeye byiza bifite isuku. Arayigwa yaburetse, arayigwa ugashyiramo urufunguzo. Ubundi arayiguha nta rufunguzo rurimo, ati shyiramo ngaho fungura. Tukwa fungura funguye ibyanjye, ko agiye gukinga kinzi bye.
abantu kucyara abagome abantu ni abagome ati ngo haye matera nayiryamaho ntazagira amahoro kuko burya mpamvu navuze matera burya abantu benshi ntabwo babizi amasaha menshi tuyamara dusinziriye kimwe cya kabiri wacu n'uko dusinziriye none ufite gihe rero bati ifu ntakabura ibitotsi ntakagira amahoro n'umugore ntakayiryame bagiye kuryama bagiye batongana nibashaka gutera akabariro kabananira nibashaka kubyara babura umwana baryane basohoke kuko yahawe n'umuntu utagukunda ariko siko bose babikora nabi ahubwo jya ubimenye ubwenge wibaza umuntu w'umukire kuki akunda kumpa ibyo yiyambuye ikindi babyita gukuburira ikindi cya kabiri kibaza ko umuntu afite ubushobozi kucyanyaka imyenda nambaye agapira wakampaye ariko kapira kashana gakunze bagiye mu isoko tugurirwa ngo nagakunze afite ubushobozi kandi abona ko ntiyabuze umwanya wo kujyayo kandi uruganda ntirwakoze umupira wawe wenyine ntiyabuze n'ubushobozi bwo kukagura banza mva kano kantu ariko n'uruganda ntirwakoze umwenda harimo twinshi dusa kuki ashaka ako kawe wabiza kuki ashaka ako kantu kawe gutyo baravuga ati ntacyo twara ko hariho icyuya cyawe icyuya cyawe hari ibintu byawe byose aratwaye kurambika hasi rero kurota uhabwa impano nziza arizo zose z'agaciro uko imizo mvuze menya ngo makuru meza araje pe rya deni ndaryishyuye banke ndayishyuye ubuzima mbusohotsemo ndatambutse nanezerewe icyakane ni ukurota ubona ijuru rikeye hari ukuntu ubona nk'ubu turi kureba ubona hadakeye ntabwo urabona aho ku manywa ukabona ijuru rirakeye warabibonye ariko kubita ijuru rikeye cyane rwose ubona ikirere kimeze neza kurota ubona ijuru rikeye mu maso yawe ubona nyine sina kano gapira ukuntu cyakara kandi ubona rikeye nta bicu rikeye mutana birasobanura ngo ibintu ugiye kunyuramo nta dayimoni izagushobora nta gicu kigukingirije uragiye kugira umugisha mu minsi mikeya ibyawe bigiye kumenyekana kandi mu buryo bwiza iya gatanu ni ukurota ubona umurima w'indabo nyinshi cyangwa se uri mu isoko bazicuruza uzi ko ugeze mu isoko bazicuruza za ndabo ubona ukuntu hari byiza zicometse ahantu ubona zivanze amabara ubona ari byiza kubibona gusa mwanga biguhe kuko bihagaze imbere vuga ngo Imana igiye kumuha ubuzima buhumurira abantu bose ntawugurura ubundi ugira gutya ukihumuriza uraba bireba uraba uri mu mutwe abantu bazikunda burya ngo ziducura umwuka ariko abantu barazikunda barazikunda indabo ni nziza ariko zicura umwuka umuntu bazijyana ku bundi bazijyana ku ruhande byose urumva ko ari ibintu byiza cyane noneho ngiye kukubwira ibindi wibuka inzozi nakubwiye ku wa kabiri ukurota uguruka yego nk'ikizu uri mu kirere noneho ngiye kubona kurota uruguruka ariko muri high sky mu kirere cyo hejuru cyane kibita freedom mu kirere kure buri ahantu bataragenda mu ndege bumva ko hari akubicu buri bicu biri hafi buriya ariko hari indege ijya kure yurira ikarenga ibicu ikajya hejuru ikabijya hejuru cyane kure ukajya ubona ibyo bitwikira ntumihamenye ko rwose ukarenga ugapfumura ibicu ukabirenga kuko biri hafi buriya n'ahandi ugomba kugera no kubona wazamutse ariko ukaba urimo ugurukira mu birere muri high sky hejuru bisobanura ibintu bibiri kuba uri free ikintu cya freedom ubohotse funguye wari uriho ufite umudendezo yego ariko please ukanguka ukiriyo ntukanguka uri hasi uko wahurudutse bamanutse hasi aho no gusenga noneho warangiza icyo bisobanura iki bisobanura yuko ufite kwigenga kubohoka muri ekonomi rya deni uraryishyuye yanzu urayishyuye cya kintu cyose cyatumaga wumva uboshywe mu buzima Imana irakirangije igiye kukirangiza uri umunyamudendezo ugiye kwishyura amadeni ya banki n'ay'abantu n'ay'iki n'ibindi byose n'ibyo ucamo ugiye kwishyura ibintu byose ugiye kubona amahirwe ntaho uzabiba ngo byange uri free ariko n'ubu nabo babohotseho we kuri wa undi mukuru kuri wa musaza wa mukecuru cyane hari bizakorwa n'abandi si ngombwa upfa kuba wagurutse Imana ifite bigiye gukoresha hafi aho ngaho iya gatandatu ya karindwi cyo twita holding baby guhobera umwana cyangwa kumukikira umwiyegereje holding ni ukumufata ukamushyira mu gituza yego kandi twonyeho guterura umwana kuko waba ari ikibazo n'ubundi uhorudinze nde uhondinze
ugomba kuba umuzi uzi umwana nyirawo. ashobora kuba ataroba ariko ukaba umuzi asa n'uwuzi. icyo gihe guholdinga baby bisobanura usa nkaho wongeye kuvuka nawe. The new beginning, ni itangiriro rishya ry'amasezerano ryo gutera imbere, ibitekerezo bishya, kwemerwa n'abaguhakanaga, gukundwa n'abatari bakwitayeho, no kuba abantu bakugarukira bari barakujugunye. It's a new beginning. Ni ukongera gutangira ibintu byose bushya, ariko umufashe gutya mu gituza wamugumeye kandi ugasanga uwo mwana uramuzi, cyangwa no kwa bene wanyu ni wa bugufi kandi n'umwana ufite n'agasuka muri amuholdinze mu gituza uramufasha gutya. Baravuze ngo ni new big, no gutangira gushyashya, amasezerano, ubuzima, icyerekezo, imibereho no kugera kure hashoboka. Izi tuguye inzozi urota. Ibi ngibi ubirota iyo uri muri za nzozi za kabiri twavuze, uri muri situation yakumuriro. Yego, ibintu ko mbirose ndabivamo gute, ariko ko ntarose ibyo simbibona. Impamvu utabibonye wahagaze mu masezerano, wibagiza amahame y'Imana n'amategeko y'Imana. Hari ibizanwa nuko twubashye Imana, hari n'ibizanwa nuko twagiye mu mahame ya Bibiliya y'ikisobanuro. Ntajya babyumva ukakora ikisabwa nyine. 8 kutambwira se ngo komera duga ku ijambo, rwose. icya 8 noneho twigeze kubona ko Nziza nagusobanuriye ngo kurota ubona hose bakubona bakamwenyura. Aha ngaha rero ni ukurota wowe useka, wowe ubwawe useka, utazi ikigushekeje, utazi aho bivuye, ariko uri muki, uri mu nzozi, ugaseka ukamwenyura. We bivuze ngo ni iki? Guseka ariko urabyumva. Laughing, wowe ubwawe ukarota useka uri wenyine, utazi ikigushekeje, utazi n'ugushekeje. Uri kubona useka gusa utazi uko biri kugenda. Bisobanuye iki mu nzozi? Bisobanuye iki? Birasobanura ngo Imana iguhe guseka ku kigeragezo wari ufite. Ubwo kugiseka ubwo ni ukuvuga ngo uragisuzugwe, cyatsinzwe, cyanavuyeho, amakuru mashyashya kivuyeho. Abari bazi kuzatsindwa, bazi kuzana banatsinzwe, ariko ubundi ba Satani kubwira amafuta ajya agira. Amenya umunsi wo kudutera, akamenya n'ubyo turwanyemo, ariko ntajya amenya umunsi wo gutsindwa. So guseka gutyo, icyambere ni umudendezo, ni umutuzo, ni ukubuguwe neza. Ariko none usobanura ngo ya ntambara warwanaga Uwiteka arayirangije, ugiye kwakira amasezerano mashyashya. ni ukurota useka n'inshuro ugakwenkwenuka, pana kumwe ugakuseka ukaberwa ikigusekeje n'ugusekeje gusa umvura asetse. Biravuze ngo bya bitambara wacagamo, ya marira wariraga, n'akagahinda wari ufite kagiye kuvaho. Senga biveho rero, ube mushyashya, ibintu bihinduke. Iya 9 yego, kurota ubyina. 9 kurota ubyina. Iyo urose ubyina mu nzozi, cyambere bisobanura freedom. Ubwo ni nko kuguruka cyangwa biratandukanye gute? Freedom ubwo nko kuguruka. Oya, byose ni kimwe. Urose uguruka aho bitandukaniye. Kurota uguruka harimo freedom n'iki byose, ariko ahangaha kubyina ubwabyo ni freedom. Ntabwo babyina atari free. Oya, ntibibaho. Ariko harimo n'icyo bita balance. Yuko Imana nyine hari ibintu baransinze kabisa. Agahinda gasimbuwe n'ibyishimo, ubukene busimbuwe n'ubukire, n'ubuzima buri balance bwiza. No, ntabwo uri wa muntu bari, ntabwo kiri unbalance. Sinuri kubyumva, ariko buriya urumva ko inzozi zigenda zitandukana. Yego, urimo urabyumva neza. Hano hamwe twabonye ko mu kuguruka byo ni freedom, ariko afite ibindi arimo akora hejuru. Ngaho kububyina mu nzozi ni freedom, ariko ifite icyo twita balance. Kandi nta wabyina atishimye. Nuvuga ngo mu cyimbo cy'ivu Imana igusize amavuta cyane, mu cyimbo cy'amarira iguhaye kuseka, mu cyimbo cy'induru wumvise impundu, yego, mu cyimbo cyo gusuzugwa icyubahiro. None bakurota ubyina mu nzozi ukabyina ukagira gute, urabohotse, ariko n'ubuzima bugiye kuba balanced. Nuvuga ngo noneho bigiye kuba ngo ko ubuzima buringana, hagiye umuntu agira ubuzima bwitwa gutya. Gusa barabona butameze neza, ejo wamanutse, ejo wazamutse gutyo, wariye mu gitondo byabaye byiza, nimugoroba birapfuye. Hari n'umuntu ugira umunsi urimo ucamo nk'ibice nka 4. Ntabwo bizi no kuryama yagira mu burira akabura ibitotsi. Ari mu bice byinshi cyane. Yego. Icya 10 rero, kurota ugura imodoka nshyashya mu nzozi. Bakayiguha
buying a new car ariko imwe ihenze koko ariko uri hehe uri mu nzozi ushobora kuba nta n'ubushobozi ufite udateze no kuyigura ariko warose icyo kintu biravuze ngo ubuzima bwawe bugiye guhinduka ugiye kuba umuntu uri excellent w'icyubahiro umuntu ibintu bishoboka ko waguze ya modoka iri ya Lix ya indi nziza rero ahangaha ushobora kuba nta n'igiceri cy'ijana ufite nta n'atanu ufite ntaho biteganya rwose ariko wakavuga ugasanga uti ya modoka ko ntayibonye ukanababara ko utayibonye si cyo kibazo ni ikikwereka ngo wari umuntu ucishijwe bugufi wari uri mu ngorane uraciriritse mu yandi magambo cyane rwose umuntu wese agufataho ijambo ariko no kubirose bisobanura ngo mu minsi mike ishoboka ugiye guhindurirwa ubuzima ugiye n'iterambere ryihuse hanyuma iyo bayigutwayemo oya ntabwo twavuze kugura bategereze mu minsi 100 ziracyaza aho ngaho ntabwo ndi bukemo hari zimaza nkwihorera ahubwo ikibazo we ni ukuyigura ubundi baguhaye lift ubundi ahubwo ati ndagarukira Kicukiro kandi wowe urajya igahanga uruntu bigenda bite iyo umuntu aguhaye lift atakubaha kakugeza aguta mu nzira aguta he aguta ibishanga ninjye ntarabona bata mu nzira ngo ntabwo nasiga umukozi w'Imana mu nzira bahageza mu rugo gerose nta niyo mbana nasabye sinjya mpaka mu rugo nkubwire sinjya nsaba lift uva nakwitwa uzi kukubwira ati ngo komeza ngenda kata uzi impamvu ntajya nyisaba oya kurya bumbanitse amaboko kanyangira nyine uraseba reka nzakoresha ikarita y'u Rwanda baduhaye ukoza kuri twe yantuze tatu muri bashira umuteto ukagenda ngeze no bararibwiwe n'iki ntabaza ngakozaho karagira manitse amaboko vuga uti iyi ngiyi nayiguriye kuri 200 ubundi ufata yuzuye ufata hejuru n'amaboko kayamanura ari uko usohotse ntenda mparuka yashizemo ariko ni nayo gahunda ibyo rero birahagije kugira ngo ujye gutega umuntu agusuzugure njye kuva nyiri n'umwana rwose reka nkubwizo ntabwo yategaga karifu na nubu ntabwo ushobora kuyitega niyo nakubona nkuzina ibice umutwe nkigendera bazumwe ngo hajya abwira ngo do ngo naho ngaho ndagarukira hafi kandi ngo narayiguriye sha nayigurira bisobanura ubundi wango ndagarukira hafi nyine wabikoze ariko abandi bango iyi motero urayizi hari ukubwira ngo bagize gute buzuye amaboko se nabase nta mwanya wawe uhari ndakamanura ngahishe ndagashyira inyuma ndagashyira he so rero bisaba ko giye numvaga ni uko nta mbibwira so ro tugura imodoka shyashya nziza y'agaciro nubwo ubyutse ntuyibone menya ngo hari amakuru y'iterambere gukurwaho igisuzuguriro gukurwaho kumwara kubasha kubaho kurya no gukira indwara no gusobanuka ngizi nzozi urota yego ugakanguka ukiretse ku muntu uri ku musozi akamuka yahurudutse yamanutse wowe n'ibindi bindi tuzamuganiriza ikubwira ngo it is a good news from God inkuru nziza kuva ku Mana izi ni ikubwira ngo nubwo uri mu bibazo ariko igushyiriyeho inzira nubwo byari byarakuzengereje igushyiriyeho inzira hari ukuntu umuntu ajya mu bintu akavuga ati se Imana nanjye iranzi ko mbona ikorera ibitangaza abandi nyine igitangaza ukajya ucyumva ahubwo ikintu ukwiye kubwira abantu bavandimwe ni gute uvuga ati ko nazirose ntibisohore impamvu nayibabwiye yahagaze mu isezerano ariko ntahagaze mu mahame y'Imana amahame menya ngo birivuga iki kuri iki n'iki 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 ikindi amategeko y'Imana yarashobora ngo muravumwa mwese cyangaringana kabiri ngo ugiye gushimira ushaka kumenya iby'Imana neza kwajya mu tegeko kwa 2:28 barebe avuga ngo nukore ibi ngibi nzagomugisha amajyana amazi nzagira ibi nibi so rero abantu bagahagarara ku kantu kitwa amasezerano ariko batubaha nyiri isezerano nicyo wakura ku manota yubahaza nyine warazirose ari kuri ndangare usenga ntukizwa ntuhinduka kandi kabonye ko umugisha usaba shifting kwimuka kagira ibyo wimuka mu buzima Imana igufashe muri byose urakoze Jerry yego turagira ngo none twibutse abantu ko iki cyumweru ndetse n'ikizakurikira ni ibyumweru by'inzozi cyane minsi 14 inzozi 140 buri munsi inzozi 10 buri munsi tubaha inzozi 10 icyo bisaba ni iki ni ukuzumva zose kuko urota ntabwo amenya ngo ejo azarota iki ariko iyo wabyumvise ukazirota umenya ubusobanuro ukamenya uko witwara ukamenya uko uhagarara muri ya mahame wavuze ukamenya uti nimba ari ibisubizo
ndabikururisha iki, nimba ari ibibazo ndasenga, isengesho ndaryerekezayo kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Gahunda y'amasengesho yo irakomeje. Imana ibahe umugisha. Kwa kabiri no kwa kane akamesaje kuri telefone bisanzwe, naho WhatsApp rwose nta kintu mwizeje cyane. Mushumba, reka ngushimire cyane ku mwanya uba waduhaye ndetse no gusangiza ubwenge Imana yaguhaye n'ihishurirwa ukaridusangiza. Turagushimiye cyane. Nzagumya gukorera Imana, sinzacika intege. Amen. Amen.